Jewe twanavukiye mu mikarati mu mwaka 54 isto bihe navutse jewe barabunga baraza hano kuri Kirumba niho sogokuru yarari tumaze gushika hari kuri Kirumba tuhasanga ariho bari nabuhuga nawe araza yubaka hajya kuri Kirumba hejuru ko karango kari hejuru yo kwa kaboko niho haru yari bubatse urusengero nyine kanisa kangana gatya turi abana batoye gatwebwe duha tureba gusa uko abakuru bahe bagira tukavugira kwa sogokuru tugakurikira baza gusenga umuntu nabonye wa mbere ageze buzuzwa aka agasimba ni Sebagana Simon Sebagana akama yuzuzwa akama yiterura kirengeza akama agerirya kumwamba ahezuru ikanisa bagzabu bakabagashiraga ibiti gutya akarenga harya twebwe gatwabona arasimbye tugahunga hanze twiruka abana bato tuti ya muntu gano musasi agasa kandi twabona rurutse gakavuga kuri ruga kuri ruga geze ubwo murumuna we yagezamo biruhande yabona kandagiye kuzo agiye gusimba akamufata Filipo tukabaga aho ngaho tubonaga aho uwondagira ngo niwe wavuze nko kwizwi none no sinabihamya neza kuko bantu bose bageze batangara bakabona nuko aha yasimba yiri asimba nyuma yaho noneho haba igitekerezo cyo kuvuga ngo bubake hamwe itorero ribe hamwe abantu bose baze kwitorero baze ku ikanisa batora harya kwa rwihandagaza hamwe yari asigayari abariho bavuga ngo bose ariho baje kubaka umuntu watangije inzu yiwe ya mbere ni Yohana Nyabuhuga inzu ya kabiri ikaba ya Sebaragirwa Yoheri mukuru wacu se wa Dani inzu ya gatatu ikaba ya Byondo Mezake w'Abasinga inzu ya kane ni ya Kizingane Ibrahimu se wa Sifa Mukazi Joseph uyamba wawe nizo nabo nibo bahabanjije natwe tukaba iryepfo icyo gihe mukuru wanjye arazaga abwiye data tukampeza uyu mwana kamujana tukabana mukuru wawe Yoheri Sebaragirwa ise wa Dani ati tukabana kuko iwe ari umwinjiristi bagakunda kugenda basenga maombi nuko ahise ge aranjana naje ndahashika pasangaga ba Nehemia na basana tubanaga aho ngaho ariko turabana ku munsi w'icyumweru abose gabantu bose bo hirya no hino bakaza kwasengera twebwe noneho gabana tuba Sante School tukigishwa n'uwo Burahimu Kizingane w'abatware nuko bigeze gaho abantu bose gabaraza baza kubaka aho ngaho ku ikanisa sino bavugaga ni benshi bagumye kuza aho ngaho urusengero garuraba nico gihe uyu muzehe yaje igihe yaje nari mpe mbona n'amaso gutya gutya nyine ko ndayibuka n'umunsi ashika afite n'inka y'ikigondo y'ibimane afite n'abantu batatu noneho amaze kwashika aba mwarimu amaze kuba mwarimu icyo gihe ga
nk'isuyenka inyuma sinzi icyo gihe gaburamuso girabaye ndagira ngo arutaraza buramuso ibirabaye hajya kwikana isigaye baje ku Rwanda imvurya nayo ntaraza ariko ari ku ruwa none gaburamuso girabaye gahungaho ariko fyarya hirya se mu gihuru nitwe tutatangije na karikofi uwo munsi ariko abandi bari none gaburamuso girabaye barasenze barasimbye bagize bate nuko buramushigira irakomeza iraba bubaka inzu z'amahombi zo gusengeramo mitondega ibirabaye nicyo gihe yavutse kominote ya metodiste ntiyabaga ruguru niye mabembe ryepfo kominote ibiravutse irazamutse nayo ivuye gibaraka ikawuvira ibiraje ishitse neza kuri kirumba tuba ba metodiste abantu baratandukanaga na sepak baryaga bose bagiga muri bose baganwa n'abandi bose gabagiye muri sepak abandi babaye ba metodiste ariyo sepesa ariyo sepak ariyo sepesa arakiriga muri kongo muri kongo hari sepesa sepesa ndetse icyo gihe uhagaze mu kiyaga yitwaga tubatuye yazaga yitwa ngo misiyo mutege yarabita ngo misiyo libre c'est toi si ouvir niyo kuvuga ngo kongo umenye twa baje guhindura nyuma gahanga bafiriye mu gikoroni cy'abazungu libre c'est toi abasebe nuko abantu baratandukana basigara mu rusengero nyine rwabo aho nyine rwarundiga none iki gice cyasigaye bubaka urundi bubaka irindi kanisa kaha gutya nyine yombi yarategeranye nabonye rimwe igihe twari mu kirage mu gihamba aba baraza barahateranira nyine abashumba bose baragiye abungeri wafashwe nyine ni byambu witwa byambu umugabo Thomas umugabo w'abanyakarama arandika none abandi baramasisi ni gutuko nguko ati ko mwamuse nka kumva gusa ko ndagira gutya akakoresha iki igiti gusa hasi iyo amandiko ariko si ibyo bandikaga muri uwo mwuka wose urabona amandiko n'umubyeyi babitora nukoga noneho uwari mukuru wacu runezerwa none azahari ati yemi ati we yageze iriye fo ati baravuga ngo kwa mariyamu ati ni uko baze bagire bakandika ati ni bene uko nguko baze bagire yapfa kusa gutyo amazi akaba ariho igacika no kwandika neza bazanye ikaye n'ikaramu ati ngaho arayandika uwo munsi akaruha agapfumura agacanyagura ubwo ngo bamare kubwira ati aho none se bivuze ko ibingibi bazagura ati dusenga imana ituyobore tumenye uko bigenda barasenze ngo basenge ati mugende ubu nyine nakana nakana muyahagurukane mujyane kwa sebaganwa yabaga hano kuba arutahana sebaganwa simoni ati niwe uza kuyasobanura muri uwo mugoroba bagize batya barahaguruka naje umurindi twari kumwe ariko njye mpaye nitahira imuhira akana wamare gushitsa bamubwiye amakuru yose ati none ga imana yatubwiye ngo ngaho ni wowe wamenya ibi byo rwandika arabisingiri kumva kwanjye nanjye numva tukukera ko ndama numva ngiye gusoma ati kera ko numva ngiye gusoma tubasigagaho twebwe turigenderaga twazotsa amandikoga arayasobanuye aho ngaho barandika ibyo ngibyo nibyo byatumye byatandukanyije sepak na mitonde mitondega iyo irabyemera kuko byari bivuye kwa mariyamu bubembe mu rutabura nyuma yaho ga evolusiyo ibirabaye imaze kuba ndetse turahunga tubona turahunga tujya mu ruhemba tumaze gushika ijya mu ruhemba nyuma yaho haza politike nyine bavuga ngo ni uko
ngo abantu nibahunguke baze basubire mu mihana yabo baje kubacunga turaza abantu bose barashutse bamari guhishuka turaje mu mihana aho ngaho ngo habe mu ijoro bamagagira cy'abagabo babajanye munsi mwe bafungiye munsi abandi abagore bose n'abana mu yindi turayaruko nguko ngo buce mu gatondo bamahagurutse abantu bose bamadushorera ninka n'ibitungwa n'iki byose tujaga mu gihamba aho yavuze nyine kwa Rwigana tumaze gushika kwa Rwigana tuhasanga abandi bakaguma gusamba aho ngaho nyuma yaho ati abanyakirumba gusa kirumba yose nize izi hano duteraniye nyine ahantu twabigoka mu mugoroba hari akazuba nyine bamusafiye twese turicaye aho ngaho nanjye ngageze nama ngendaga mu bagabo ndicyo turicaye gaho ngo tumare kwicara nuko ati bo ati gapita nahaguruke yabanje guhamagaza imbunda tubonaga ko ari inkura za bayoneti kurya bazabagira batukikira kuko ngo barase hanze bamaga bose baraduzunguruka gutya ngo agera aho abona ngo aho ngaho ngo yabonye ko arasaba ngo abantu bakiruka bamwe bagacira nuko ga mu mwanya ati bo yabanje guhagusa karabona chef arahagurutse ati pasiteri nyabuhuga arahagurutse ati mutoto yake yasimame arahaguruka wari mukuru wa sana ngo nikamundara ati murumuna wa gapita nahaguruke ahagurutse mite batebo ise w'amasomo ati umwana wa gapita rabandi ndini ati abandi bose ni mwajane mu bamagira batujanye mu nuko abo ngabo barabashoreye baze babarengura hirya gutya akaba ariho baza kubishyira aho hiryaga niho rabana indindi yabacikiye ariruka nuko ga noneho muri ya nzu baguma gusohora batatu ngo tugeze hagati bahamagara uyu muzehe ati araho ati asima nahaguruka arahagurutse abagore yahinje ko uja yanashe abo bose ngo hari kuko na mutatu basinga yuko hapa ngo na bibi yake ati nahaguruka abandi bari bansize ku mwanya munini mpaye babara ngo baraza kumutesa ariko bakandenga arahagurutse ati iwaze hano naho ga ubwo ngubwo gabambuye amahuzi yo mu gituza gutya ati ndasohoka niki ikoti nari nambaye agakoti ndakamuhezaga arakandatse ya koti ga nari mfite arakambaye agize atya garasohotse garagiye n'ubwo amaso twebwe naho gatwaherukiye tuba dusigaye turi babiri njewe na Gombero twembi akijima ngo ba ngo kamare gufata baraje ati nibandi basigaye hano bazi ubunyine ati hasigaye abana babiri ati nibazi ngo tugere mu muryango haza umwajida ati oyaya aba bana nimubareke tugarutse turicaye abandi baraje ati mutoto wa nyoka ubunyine ni nyoka ari bakwiriye gupfa baratujanye ngo tuze kugera hariya hanze baratugaruye umurindi naho ngaho iryo joro ndabuyaga karanze umubembe yamuhishe gatari mu kuvugana karanze uriye nuko turaye ga turi muri bene ayo yo gupfa no kureka ngo aze kuba mu rukerera nyine buha bucagurikana ati babana nibazana nuko baradushoreye turagiye ngo tushike gafunza tumukuru n'uyu arinjiye gwacu yewe Gombero aramwinjije yewe arandebye ati we mutoto ati tere mu kapa wende wari hanze ko wari udusore ati tere mu kapa we uko nyine yagize atyo nanje na mama nuka nyine
nuko tuba turatandukanye twase kubona na yaravuye mu mateka watugawe yari yaragiye mu mateka baramumanura za gitongo giriye ngabashoreza inka natwe iyo inaje iyo ngiye tushike iyo mu nzira barasaba baramfata baragaruye ngo tugere mu nzira ubundi atoyaye nagende nagende nagiye shike mpura n'abandi gusa twagomba kujyana nabo twari twarari gitinya mu bijabo nuko tuzaga guhuraga n'abantu nyuma abagore baraje n'abana watuga bari hadusanga iyo revolution uko niko yagenze turamanuka n'epfo epfo mu ntambi nyuma yaho kusaga guhura kandi duhurira za Minembwe tumaze kugera mu Minembwe nico gihe kandi batangiye kuza basenga je niho nabatirijwe muri 67 na 7 kuri Noweli muri 25 Noweli nuko dutuye gaho ngaho bakaza bagira gihe cyo guhurira hajya kuri Minembwe abantu bagasenga bakavuga bakagira bate nyuma yaho indoro giraboneka abantu niko kugaruka uwo mwanya nyine baza babatiza banani ba Nyamarimbwe ba Domisiana ari twebwe bakorari duhaturirimba tubatiza abaturika twaza tubabatiza uwo munsi ba Domisiana banani bose nukoga turata iyo kuja kundondoga birabaye turaje na hariya mu gahuna ngo dushike mu gahuna ariko abantu bavuga ngo ni kirumba ko kirumba kirumba ibyo kuri kirumba ntibyaba bigishobotse ariyo mara babwira ati aho abantu abari ati nje ndamona gusa aho nimba ati mwe bake naho ngaho nuko bubatse gaho ngaho ikanisagarira abaye nuko gadutuye gaho hariya mu gahuna ikanisagarira ubatswe nuko gatware yaje agira amacenga ganye na kirya keraga ikanisagari bari iri kuri isection ibibaye ku muranza ntiyabikibaye gahuna ariko imana yari yaravuze ngo nzaryubaka niko imana yari yaramye ivuga ngo izaryubaka ariko wareba kuvuga ngo abapfakazi basizwe bangana cyo bazubaka gute nuko tumaze hano aho mu gahuna icyo gihe gaba Domisiana baje ngo batumwe n'imana mwambutse umugabo wa Domitira araje ngo ngo imana niho yabatumye ngo kuza kubakana n'abapfakazi ba Leonari banda sonza bandi baraje ikanisarira iruzuye ngo rimare kuzura dutuye aho ngaho turi ku ikanisa hariya nyine mu gahuna noneho aho ngaho ga ndaje yabaga harya imbere niho yubatse ndaje sogokuru semana niho yari ari nuko ga turatuye aho ngaho bukeye tuja kwa Mariamu cyakora twageze tuhagendera ingenzi nyinshi tugiye nari nshatse nko kwigendera ahandi ngo nibungire mva aho ngaho ngo nshike ga aho kwa Mariamu nte noneho sinjewe ntajwe yigeze rimbwira ngo nje ku ikanisa habe namba ni ukugenda gusa uko abandi babe bagenda kuko ariho navukiye nabereye nyina aho ngaho tinone ga njewe nta mana yigeze imbwira ngo nje ku ikanisa nje ku itorero ngo nubake aho ngaho tinone ga nshatse kubunga nigendere maze kubaka mfite ubwanje rugo atese ati zindi mbuto uko yansubiza atese izindi mbuto zikanisa ni zihe ati mbwirage imbuto noneho ati izo nziza zibyara ati urusengero rwa rwarabyaye ni mwebwe mbuto ati uzabe nkusubira nuko ga ikanisa nuko niko ryubatswe rya hariya turatura n'ubu ngubu twari tukirikomeje rya kanisa twahawe ababaga uyu ni wabaye seritanda wacu wa mbere revera seritanda nyuma yaje kuhava nyine akuwe na sana bari wasubira
Victoria tuguma kuryubaka na nubu twari dukomeje irya kanisa ryacu rya methodiste mu gahuna ubu yari paroisse ariko ari ibyo ryari kuri ryo byabyaye muramsa zombi hano mu bega na harya kumurushimisha ibyo byabyaye zakajembwe zose ibyo byabyaye ari amatorero yabanye tu yose za Kirumba Murambi za Masango za Mukumba iriya methodiste yose ikomoka muri gahunda ubu twari dufite paroisse paroisse yacu wayire urahayireba ni Nyabiroha Aroni Seretandaga amaze kugenda Seretandaga wacu gaba mbere wasuye gakandi imaze kubijimbo hajaga wombero gombero ahavuye hagenda sabyumva mbonye ubu niwe wa Seretandaga wacu paroisse gahuna ikarebwa na Aroni Nyabiroha natwe tukamukurikira tukaba pasteri nje narebaga urubyiruko yego nari mpendeba mu nivo ya jimbo ndagira ngo mbaze ibijyanye na madibisha ubu ngubu tura abanyakirambi gusa methodiste yo ku kirambi twumvise ukuntu bamwe bahamagawe n'Imana abandi mwababwirije bakaza abandi babikuriyemo bakumva ko ari byo batagomba kujya ahandi ubwo rero njye icyo ashaka kubaza ni ukuntu madibisho uko twakuze twebwe twakuze tubona dufite umuco wa gikristo utameze nk'uw'abandi noneho methodiste ndagira ngo uzimana ya methodiste ni metode niho muri methodiste ga abantu nibo niwo metodiste niyo yagize discipline yanditse igitabo cya discipline cy'amategeko abantu bakwiriye maongozi mu giswahili mu gifaransa ni discipline kwiga discipline education kwigisha kwiga noneho mu rusengero tukagira madibisho mana yake education nyine yo kwigisha madibisho ni ukwigisha abana batoya bakiga bakagira wabo mwanya wo kwiga nyine wa mu gitondo cyaniyinga bon methodiste irasa kandi gira kandi niryo yagize ikanisa ry'abagore ndetse abagore bakigisha bakanasenga bakagira wabo mwanya noroga abana bakinjira bakagira umwarimu wo kubigisha cyagega akabigishaga discipline ibintu byose uko bakwiriye kwitwara uko bakwiriye kumera uko bakwiriye gusenga akabigisha kwitwara neza no kugira discipline mu rugo no mu makanisa n'ahandi bakiga amategeko byose ugasanga abantu barabizi madibisho gigafata abantu batoya tugasaka kandi tukagira madibisho abantu bakuze nyine nk'uko ngo kwanyu izo nabyo twari dufite ikanisa apres la kirte ya niyinga abo bantu tukabashyiramo ndetse tugafata kandi n'abantu bazima watu wazima kuko madibisho iratangira ku mwaka zero asanta ku mwana wa zero kugeza asanta ndagira ngo ahari wari wageze imyaka ijana abo bose twigishaga ibyo bipe byose by'abana bato n'abandi bageze mu rugero nk'uko aho ngaho mugeze n'iby'abakuru abantu bazima watu wazimaga nabo tukabigisha hamwe byose kandi abantu bakagenda bagiraga uko biga uko biga ndetse mu mikutanoga mu biterano tukagiraga mu bibazo byo kubaza abantu ibyo bize uko babitwara uko bimeze bagasubiza ibibazo byose bakagenda babisubiza ukagira no ku bantu bakuru ukababaza uko niko byatumye disipurine y'abantu bagira kunganira abantu kubongera nashima kubaza ibyo bibazo kuko mpaye numva mukeneye guca muri yanze yatwaciyemo ariko nababwiye ngo iragoye ariko nubwo igoye ni inzira y'umusaraba ni inzira ntoya niko Yesu yavuze ngo irafunganye ni inzira yo guca bugufi
singiye mu nyigisha ukunda ariko kandi nizo mwakeneye so ubumenyi n'ubuhanga bundi bw'ibindi sa amateka y'isi muhamaza cyane n'abibukirisitu uyu mwana baje neza ati se ni gute ko uko twazaga twe twitonda ni gute ko twasaga n'abatandukanye n'abandi none iri jambo rya pastor ababwiye ry'ibitabo byaje nje noshobora kuvuga ngo ni kinyongera ya gatatu ariko byatangiriye ukwacu kutandukanye n'abandi byahereye ku ikanisa rya Kirumba mu mwuka aho muhagazure kwe ya kabiri tuba abantu bikabera cyane muzi ko namaze amezi atandatu ikabera njyewe none ibyo bintu mukuri rwatubirusha abandi reka mbabwire na Maria muko yazagavuga yazagavuga ngo dore ko yazagavuga ngo abantu bakave ku ikanisa ngo ariko Imana yaramubwiye ngo umuntu avuye mu gahunda ngo akaje ku ikanisa ry'iwabo ngo ntabataye ikanisa cyangwa uwova ku ry'iwabo akaza mu ryo mu gahunda ngo izimwereka ko ari ikanisa rimwe ntibuba ko byari uko mu byari bikomeye manake byari ibintu bayobowe n'umwuka cyane ngaho ubwitonzi bwacu bwavuye kumenya Imana kwinshi kwavuye nyuma n'ibi pasiteri avuye kuvuga yine by'amashuri nabyo biziramije amategeko ya kominote ariko bisanga turi abantu b'abanyamwuka nicyo kintu twazaga tututana abantu n'ubu rero abacu tugigendana nabo tugishaka ni be nabo ni zinshi nyine natwe tuzi nyine zo z'amateka nyine muzahona natwe nyine igihe tuje twasanze amateka nyine ndetse aba n'igihe twari ko dusabwa ntazaga nuva bavuga nari gato cyane nari mutoya kandi ni no kuvuga twego ngo tukore nk'ibizanye umugenda mu katwe twabikoraga nyine ngo babanze kuzana nyine aba bakundanye babazane bazaga baza badataka bari batwemerera nyine yo nyine gusa nyine kuko namwe mu biruzi noneho rero kumva baravuga ngo se ngo ukohehe ngo muri mitondo ngo ngo se mitonde ya hehe ngo kwa Timoteo ngo mahota ngwi ngo uragiye fi ariko nshyitse mu gahuna basanga undi muco uwo mwuka ni ukuri nuwo ndetse n'ibintu bikomeye byagiye kugera iwacu nyuma cyane ikiganiro cyacu kigeze ku musozo ariko nanjye narifite n'ibibazo bibiri gusa mbaza byonyine kandi murabisubiza mu minota ibiri ikibazo cya mbere ngera ngo mbaze muzehe hatangira amateka yavuze ngo hari ibyo yabonye yabitubwiye kandi twabyumvise hari n'ibyo yumvise nabyo yabitubwiye kandi twabyumvise ariko hari n'ikindi icyo cyavirimo ikibazo yavuze ngo hari n'ibyo byabaye ariko twebwe tuza tubikabya tugashaka kubikabya iryo yamo ryo gukabya nafashe ngo genda tugashaka kurengera ugashaka kuvuga ko byenda birenze cyane ushobora kudusobanura icyo kibyo ni ibihe hanyuma ikindi nashaka kubaza ikibazo cya nyuma nabazaga hari ibyo Imana yakubwiye wabitubwiye hari ibyo wabonye ibyo byanya bibone twabyumvise Imana yabikoze mu bireba hari ibindi Imana yababwiye bitaragerwaho kugeza ubu nyine hari ibirimo kuba yabarababwiye hanyuma twebwe uratubwira iki muri iki gihe ni izihe mpanuro mu magambo makeya duhita turangiza none navuze ngo umuntu aravuga azavuga ku mutiki kandi ushobora kuvuga ijambo n'ejo uzasubiraho n'abantu bari kubajije cyangwa n'imana iri kubajije umugani wanjye njyewe niyo tuganira n'abantu benshi mu basenze mu by'umwuka nanje barimo nubwo bidakabije cyane ariko rero iyo ariko yahinda basigaye bavuze ngo lakini nari busemo hakaba bimwe numva ntashobora kuba ngo ndabipinze cyangwa se ngo izindi karekera gusa ariko atari njyewe njye ntabibone kandi atari ukundi kwiyemera aho ga nkaba mpagezaga nkishakaga nuko sinababwiye kuko tukiririya waza gurota tukabona abantu bari nyine nayo bagane kwiga kandi nazi simba ngo nahanuye ntabwo ngo mukunyiza niho ni sosiye ntibisaba bitazabasaba nyuma yaho
harabane n'abasigayira nabo bahanura ibyabo nshatse kuba ngo byerekane iby'igihugu ibyo sinza mvuga uruhande suko mbashyigikiye kandi suko mbapinze urantumva ariko biba bivuze iyo umuntu ari muri izo nganigani biba byerekanye ngo tubyemeye byose muri make tubyemeye uruhande rufite majorite ntubyemeye ibyo nibyo nagereranije n'abirya bindi muri mukubona ninaha narabihasanze nuko kandi gusenya amatorero nibi ba bandi ubona bagize bashya ngo imana yababwiye ngo bariya ni abarosi ibyo uwo muntu utitwemerana kuva nabo umukirisitu kugeza nino saha kandi n'uwanjye uvuze ngo arabye uwanjye mwebwe bari kuvuga ngo mu rugo rwanjye nza mfita numva muhebye nza numva umubwiye ngiye kumuhonya kumuha akareke areke ibyo kandi simpakanye kuko abarozi bibirira binereka ariko abo barozi ese nkanje maze imyaka 84 sinarozwe bimwe simbibabwiye banyishe nkanje ndahari abana banje n'abagore banje b'ibikenya bari mu gupfa niba ariko imana yavuze ngo ubuyake birabareba imana ubanza n'imana abo ngabiri ariko sinoya ngo kandi bakaza bakambwira igitangaza pinaniye benshi nuko bazakakubwira ngo uriya ni wakwiciye uyu nguyu pe bakabikubwira neza urumva kuvuga ngo ukomeze uvuge ngo ibyo ntacyo si umwe si babiri kandi nanjye nashima imana izi ngiyanga isoko si njyewe ubwanjye ariko nkababazwa nuko abakristo bacu n'ubu nzamvuga ngo nk'abakristo nigishije njyewe kandi kera ntangiye kubabwira ugushaka ni ukuvuga ngo birambabaje nari wari uvuze mbanze ntajya kuyibagirwa kuvuga ngo se hari nk'icyo byavuzwe bindi bikiriho niba utamenye kubyumva neza njyewe ubwanjye ntabyo nzi ari ibiriho ari ibitazaza kuko ntabyo narimbise by'amasezerano yanjye ayo nifiteho ku giti cyanjye ayo yariho murantumva kandi sintawe nabwira ariko muri rusange oya ntabyo novuga kandi si ugukunda kubibahisha ni kandi sinumva ngo ibyo abandi bazaba cyangwa nanjye ibyo nzamva ngo mvuge ngo simba mbyemeye neza murayumvishe ukuntu nanjye nipinga kuri bene ayo magambo mumenye kumva abantu aho ariko rero niba ari ku giti cyanjye ubwanjye mba nzi nabyo ni amashyira k'inyuma kuko iri jambo ariko rizamera kuko ngo uhagaze subiye kuri iri ryo kubabwira no kubabwira mwego mwaje hano ndimo mara amafaranga yanyu y'ubusa y'amatike ariko ngo bipfe ubusa ariko nimukize nk'umusaruro wo gutahana ijambo ry'imbaraga ry'imana urantumbise uko mukwiriye kumera nimusubire muri iyi nzira ngo subira kuri ya subira kuri ya soko niho wake naho umuntu ugaba yavuye iyo biza kuba ibintu bifite umwanya tukaza tugira ubushobozi bwo kubonana n'ubigishe ngo asange abashyira ku murongo mu yindi ahise kandi si yindi sante sikuru ni ukubasubiza harya yego hahandi kuko ndi mu kureba yemwe mwarize abana bacu kandi twanyitse twabigishe n'ubu turabikomeye kandi twanabikunze ariko muri mu kugera mwagenda mu bukirisitu iri akabaho tugangara njyewe ugamusazaga nsaba bacu kuriya aho nyabona utwose ntibabwiye turasigaye yego murantumvise neza mugende mukosore musubire hahandi njye uhawe ubabwira yesu njyewe ndabizi yaravuze ngo azoze isaha mutazi kandi azasanga turi mu mirimo niho nazagamba kuya abanyagahona abangaha niyo babyibuka ati no gucuruza mucuruze kugira ngo tubone amasadaka mu ikanisa atunga imwe ngo heee kabana ngo mwarimu ngo itaza kubwira ibindi ngo yasakatoroza mu byo guhanga warumva ntimwemeye kuko ibyo nababwiye ari ibyo urumva nawe ariko ugasanga ni batoya mu ijambo ry'imana igitumye mvuze aya magambo abana banjye ni ukuvuga ngo mutaza hatagira uwumva nabi ngo bivuge se ngo muzehe yatubuje aya mugende mucuruze mube ba miliyoneri urumva neza
ariko ba miliyoneri bari mu itorero nyakuri bakorera Imana ubu muri ba miliyoneri mwaje uyu ariko arinjiza igihumbi kuko miliyoni icumi ngahe miliyoni uku no ukumeze na Zaburoni ko murabona ko ariko twomera ubukene bwo tubonekaho mwebwe mufite za miliyoni muri abakijijwe bacu mbasobanuriye neza ntibyoba kuko gatwewe twaradandaje twaracuruje umunsi tubabwira ijambo ry'Imana tukagira amahirwe mukarijamo tugasubira tukagira amahirwe Imana ikatugira itagaduhaye amahirwe n'ubu bintu bigakunda bikabazaho by'amatungo nibyo mvuze ibyo rero n'andi makanisa muzamubona makomeye nuko yumvise ijambo ry'Imana neza ntatandukanye ibintu apana simba muri yanjye yayindi bazagava ngo nibo wabimutunze ngo wabimupagane oya aya sibyo sibyo mbabwiye ngo cyangwa umukene niko oya sibyo cyangwa ngo niba ntunze ngo ndarenga uratunga urenge ba Aburahamu n'abarya bashanye Yesu amaturo bayo ariko sibo bandi none givyo mbabwiye none sibyo mugende muba bakristo musubire ku isoko kandi mugende cyakabiri mukore Imana ni kwe kuyu murongo ukabona gusa tuhuye nuko ibya. Reka mvuge ni mushake muntu umve nabi. Kuko gamwa ni mwe simwe mwaje nabahamagaye. Kuko gakera ngiye muri inji. Turashaka impanuro n'ibyanjye. Naratangaye kandi nabyumvise ino. Reka mvuge ibindi ziko bigenda mu byuma ni leta kandi nzabivuga. Nsanga ngo hari umukristo umwe no muri Kongo naramubonye umukristo muri Karonesi wanjye kariwe ngereranye ari hano data baravuga ngo hariya ngo habonetse akazi ngo aze kuba umukuru wa kabari kinsoka ubundi uriya bati habonetse uba mukuru w'amatabi sinzi uko muza muyita Uruganda kandi goruka ya rugahemba menshi ndavuga ngo se aba bana bakiruka bashye batese dukora none sati njye nzoza ntange inzoga gusa nahinzi hese bari huri ati nanje amatangi nzaza naha bari ntibariye n'amafaranga nta bindi ariko kuvuga ngo sinzabimwe none ndareka kujya guhemba ari amafaranga ngo ndumbuke so hari uko mbugize ubukristo genda muzagura gatabo kitwa impanda y'imperuka iyo ngezanza nsa n'urakaye n'ukuri kaba munsi yose atori ngo nagakubitane batakoze ibyaha toyaye bati byanditse muri Zaburi ngo ishaka ry'inzu ya data rirandiye banabigishwa ishaka ry'inzu ya data rirandiye noneho iri jambo ryo kuvuga ngo ibyo bintu mugende mu byihorere urano mubyihorere mukore kari akazi kandi kinjiza amafaranga niba ari makeya niba ari gute ako ngako ako kandi tuduhuye nako ntabwo tukemerewe sinzi niba hari indi naninge kuvuga sandi nshitse yabwibukanye ariko nabo kubwo kunganira aho ngaho kuko muvuze nyine ngo tutange nk'impanuro uko nyine muzavuze abantu uko imyifatire yacu ishaka gutandukana nyine n'abandi ishaka gutandukana n'abandi ndibuka mu minembwe by'abantu bazase nk'ari habaye mbura mushobe nyinshi cyane bakarimbanywa no wakuki bubaka iyo nkubwe urakora iby'ubupfapfa rwose iraririmbwa cyane haza ubuhanuzi buvuga ngo hari igihe kimwe izaciceka bakabibakiririmba ngo ariko ubwo wazo umuhango ko wo mu makanisa ngo utari ubusoka hanze bahangukire mu kanisa bahangukire mu kanisa bahangukira mu kanisa bahangukira ngo kandi izindirimbo ngo zo gushimisha nawo kovu n'izindi zikora ngo bazazibyina ngo kandi muzabibona mu makanisa ngo bahaye bazibyina n'amaboko acuritse n'amaboko acuritse noneho ga cyane umuntu yabibonaye nk'ino kandi muri kanisa ukumva bahagize bose ko barazina kandi bose ko baruzuzwa
kandi bose ko barayiga ziriya ukagenzura wapi naye amaboko ameze atya naye amaboko ntakibuka ibisibyo byavuzwe no nicyo gituma ntacu umuntu agacecekeraho ukarekeraho ariko nanone umuntu ashaki kuko twageze iriyepfo ku Gisenyi umupasiteri arahaguruka yaragiye kubwiriza nyine avuga ngo se ngo ninde ngo uza kutuvugira mu ndimi hano ngo atambuka afate imikoro ngo atuvugire mu ndimi kurunga gusa mwema atinje ati ngwino araza amuhaye imikoro yamatangira ngo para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